kwicara niba umushaka kuzasaza ukuba amasafuriya jeho gatarina ntabwo nakumva nuko nabisobanuye sindabyumva ikigaho nigishaka gukira mana eh mu gikoni hehe mana je mboni diru washizemo kwishobora bizangura narambiwe nyene narambiwe bimaze kungera aha akamumeza ni ihangane muri bizacamo gusa nyene ndakubwiye ngo biba byoroshe ni diru toroshe kabisa so sheri ntakureke nyene nze nze no kukireba nyene nawe urabyumva kiramo gake nyene cyakora cyo nange umutwe rwose ndumva utakinja namwe hose umushatsi wari waravuye ho wagaruse maze cyumva meze neza cyane yo fakira ngafakira ukuri ku imana imana ishimwe cyane rwose yumva neza umutwe nta kabazo nta kabazo rwose maze kumera neza cyane nakaguru ko ntago biraza neza ikintu bizira cyari bigiye ariko umutwe we nta kugenda rumeze neza eh we manishi yakoze biriya n'ibindi zabikora mu mbere zabikora kaguru no kuka cyeka nange cyumwe yaramfa Uva Kingo and Ago Hachins. Actually, Kida, I couldn't be. I'm not going to go in.
kibazo mu mazi cyangwa se ntabwo nita umugabo wanjye Amazi vuga ikikugenza ubundi nimba udaka usohoke muri inza ya kwinjira nayo niko wagikona ko simbizi guru umukobwa nguru mu mama nguru umugore se namenye ngushira muri list yihe we aze kumubyira nabe wabaza ah sheri just simba nke aba bantu bo mu munje babaza bizungukisha mu magwa y'abantu basha undi se uheruka nokoga ryari nyawayo vuga ugenzwa na maki muri kunyumva gasuzuguragira nako mugabo nasabaga amazi mbere nakubwiye vuga iki kugenza nta mazi dufite hano amabombo yarakaje ninje gusaba kaza kari ko kose nako ngo iki subira numve wage uje gusaba ninje gusaba kwande hano mu rugo kwa kahine cyese pa kutsi ahubwo ndagutuje mara wa mwumva baby no abantu bubu basigaye baro gendo ubu takanje ayo gusaba kazi cyo gusaba mumbabarire akazi kariko kose nzagakora niyo najya noza amasane ngakoropa nkara abafurira imyenda ndimunyeshyo ariko mukanga buriya mukama nawe kuryama harya umukobwa kumwe ngo ndamuze amunzi kamari amakuru yawe amakuru nawe byanjye cyagenze bite se mbere ukuri kwa Gatarina nawe yaho byakugendekeye bite ngo ngwiki munsi kwa Gatarina sheruri muri blague cyanke oya ndahamuzi pe ngo umwa Gatarina nabo barangereye mu rugo kabisa njye ko kahine nagiye nabona kweri yo aho murashiriwe uraje harya Katarina si cha kigore gutya kigenda kigema kigendana na nido ntago ari cyo sheri wa mudamu yagendana na nido uwo nguwo ufite wa nido cyane uzi ko nido ari wayatumye ubukwe bwanjye bupfa ntago narimbizi ntabyo uzi ibyo ngibyo sinzi ukuntu aya makuru atakugezeho umva nta nise Kamaliza byakugendekeye bite ko ndeba wabaye nabi naje kugenda bite cyanjye nibirebire nako sharufite n'umwanya wewe warushye suko nta muntu wo mu yamaze uko nta bantu wo mwakatari naje nkeneye mu rugo rwanje shera sohoke umva ndabara nopa katari n'uyu nguyu ibwo niho muzi nakubariye nta muntu wo kwakatari nkeneye mu rugo rwanje ko akagombye no kubanza ukamuha amazi do je wenda mu namaboko yiwanje ndamuhe amazi umuntu yavuye mu rugo kwa Katarina sibyo se Katarina shere ndakubahura bizu ukarengana ibyo atariya umva nonke numva sishaka kumenya ikibazo wo gifitanye na Katarina yarane Katarina nonke umva ibyaba ari yabose shene yabo sishaka kumva iyo bizana ne bimva nimba bikineye amashashi yawe fata amashashi yawe umvireho nkora umwandi ruhande babona subira hariya kwa Katarina nakwe ko tabo mwa Katarina nkeneye nta soni dore ngo kirande urandebeshe ndebeshe iyo myiso kubera tukamuhe azajya gufasha imirimo imwe n'imwe ko mba mbona nayo byakugoye nuko kunyitaho ukita ku mirimo isanzwe yo mu rugo ariko hari zajya mufashanya urabyumva utese nkaba mumfashije rwose okay urumva narenza hibishye ino nyene nawe ubona icyandi bakuryanye n'imyise buso urakomeza uki umwerekere nyine mwere ku gahunda zo mu rugo zikorwa ndakwereka harya uzashobora kunyoza ibirenge wa mushenzi tugende
Nikaribu. Yaki. Thank you.